Ibihe byiza, nshuti bakunzi ba Ibyegeranyo Impajya. Reka nkubwire ngo wowe wakoze subscribe uri agaciro kuri twe, nawe tubana umunsi ku munsi, reka nkubwire ngo uri uw'agaciro kuri twe. Munyemerere mbagezeho amakuru akomeye cyane, munyemerere mbagezeho za ndani guturuka muri ekipe ya APR Football Club. Yitwa, amazina ye yose yitwa Héritier Nzinga Ruvumbu. Uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu yakinnye muri ekipe ya Rayon Sport ahangaha ku butaka bw'u Rwanda, ndetse mu gihe cye niwe wari umukinnyi wa mbere wakinaga ku butaka bw'u Rwanda w'umuhanga ukomeye cyane, dore ko abadefanseri bakubwiraga ko Héritier Nzinga Ruvumbu ari umwe mu bakinnyi badasanzwe. Ni umukinnyi udafite speed ya danger, ariko ni umukinnyi mu by'ukuri ufite icyo bita skills ku kirenge cyangwa se amacenga n'ubuhanga buhambaye, dore ko iyo uganiriye n'abazamu batandukanye bakubwira ko nta wundi mukinnyi wigeze ubaho mu mateka ya ruhago nyarwanda utera imipira y'imiterekano ikomeye cyane nk'uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu. Amakuru ahari rero, amakuru dukura muri zandani, ni uko uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu bidasubirwaho yamaze kumvikana ekipe ya APR Football Club. Akenshi iyo nzanye inkuru imeze gutya nkura mu butasi, abantu benshi batangira kuntera amabuye, bakavuga ati ibyo ngibyo ntibibaho, abandi bati ibyo ngibyo ni ibihuha. Ariko ngira ngo ni kenshi nagiye nkora inkuru ahangaha zitandukanye, bikarangira izo nkuru zibaye official cyangwa se bikarangira izo nkuru zemejwe. Ndagira ngo mbibutse neza ko ninjye muntu wazanye inkuru z'abari muri ekipe ya Rayon Sport, ndetse ninjye muntu wazanye inkuru ya Emery Bayisenge. Abantu benshi bantera amabuye, ariko ngira ngo ibyo ngibyo mwabirebesheje amaso yanyu. Bidasubirwaho, Héritier Nzinga Ruvumbu, uyu munya Repubulika Demokarasi ya Kongo ukina hagati mu kibuga cyangwa se ushobora gukina nka nomero 9 cyangwa se agakina mu mpande nk'umwataka, haba kuri 7 ndetse no kuri 11. Uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu rero, nyuma y'uko yavuye ku butaka bw'u Rwanda yirukanwe na ekipe ya Rayon Sport bitewe n'amakosa yakoze yo kwivanga muri politike, nyuma y'uko u Rwanda na Kongo byari bifitanye utubazo tugiye dutandukanye, uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu akaza kwivanga muri dosiye ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda, bituma kandi ngira ngo mbibutse neza ko amategeko areba football cyangwa se ruhago avuga ko nta politike iza mu mupira cyangwa se muri siporo ya football. Ariko icyo gihe Héritier Nzinga Ruvumbu yivanze mu bya politike, ndetse ni nyuma y'uko yari yijejwe n'abayobozi ba Repubulika Demokarasi ya Kongo, bamwizeza ko bazamuha amafaranga aruta ayo muri Rayon Sport bamuhaga, ndetse bamwizeza ko azahita asinya na Vita Club yahanga muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ariko muri ibyo byose bamwijeje, nta kintu na kimwe bigeze bahereza uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu. Ibi byatumye Héritier Nzinga Ruvumbu ku ikubitiro asaba imbabazi leta y'u Rwanda, asaba imbabazi umuryango mugari wa Gikundiro cyangwa se Rayon Sport, ariko ibyo biba iby'ubusa, dore ko kugeza kuri ubu ngubu uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu ntabwo yigeze ahabwa ikaze muri ekipe ya Rayon Sport cyangwa se ngo abe yasinyishwa. Ni cyane ko yagiye avugwa kenshi muri iyi kipe y'Abanyarwanda. Uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu bagiye bamugarukaho, ndetse bamwe na bamwe bakamunuganuga, dore ko bagaragaza ko ari mu bakinnyi barimo barashakishwa hasi no hejuru, ariko ubuyobozi buyobowe na Tadeyo bwanga ko uyu Héritier Nzinga Ruvumbu asinya muri ekipe ya Rayon Sport. Hanyuma y'uko u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo basinye amasezerano y'amahoro cyangwa se ubuhahirane n'ubutwererane mu bintu bigiye bitandukanye, byatumye Héritier Nzinga Ruvumbu dosiye ye nayo itekerezwaho. Bidasubirwaho, Héritier Nzinga Ruvumbu hatagize igihinduka ari mu biganiro bya nyuma mu ibanga rikomeye na ekipe ya APR Football Club. Vuba aha ngaha rwose mushobora kuzabona itangazo rivuye muri ekipe ya APR Football Club ryemeza ko uyu Héritier Nzinga Ruvumbu bidasubirwaho yamaze kuba umukinnyi wa ekipe ya APR Football Club cyangwa se Gikundiro cyangwa se. Igitinyiro nk'uko benshi bakunda kuyitazira. Bidasubirwaho rero, Héritier Nsinga Ruvumbu ari mu biganiro bigeze kure ku kigero cya 85%. Uyu Héritier Nzinga Ruvumbu, amakuru dufite ni uko ari mu biganiro na ekipe ya APR Football Club, kandi nta gihindutse, uyu Héritier Nzinga Ruvumbu agomba kuzakina Super Coupe izahuza ekipe ya Rayon Sport ndetse na ekipe ya APR Football Club. Ayo ni amakuru akomeje kugenda avugwa kuri uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu. Uyu rwose, uyu mumediateri ukomeye uturuka mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse dore ko uyu mumediateri yakinnye no ku butaka bw'u Rwanda, yigarurira imitima y'Abanyarwanda abatari bakeya bitewe n'ubuhanga yifitemo, bitewe n'ubunararibonye muri ruhago, dore ko ni umusore uzwi cyane ku mipira y'imiterekano izwi nka free kick mu rurimi rw'Icyongereza cyangwa se amakufra mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ikindi kintu, uyu nguyu Ruvumbu ni umwe mu bantu bazwiho gutanga assist, dore ko assist rwose n'utuntu twe, uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu. Ikindi azwiho ni ugutsinda imipira ya kure, dore ko ni umwe mu basore bafite amashoti ahambaye, ni umwe mu basore bafite amashoti aremereye, uyu nguyu Héritier Nzinga Ruvumbu. Ikindi kintu wamenya ni ba Neymar, dore ko aragucenga, akagusubira, akakugaruka, akakuzenguruka, akagukatisha. Uyu nguyu Ruvumbu rero ni umwe mu bakinnyi bifitemo ubuhanga buhambaye cyane. Nshuti bakunzi ba Ibyegeranyo Empire, reka mbashimire mwe tubana umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo wowe wakoze subscribe, w'agaciro kuri twe. Nawe utarakora subscribe, my friend, kora subscribe, ukore ku nzogera kugira ngo uzajye ushobora kugenda ubona amakuru yizewe kandi uyabonere ku gihe. Ndabashimiye cyane.